Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, ubuntu n'imbabazi ze yatugiriye bikomeze bibe kuri twebwe kandi dukomeze twishimire ineza ye n'imbabazi ze, tubeho tunezerewe kubw'urukundo rwe n'ubuntu bwe bwinshi. Dukomeje kurebera hamwe amagambo ya Bibiliya nk'uko twabitangiye, turimo turagenda dusesengura ingingo ku ngingo, amagambo akunda gukoreshwa n'abantu benshi yanditse muri Bibiliya, tukareba mu by'ukuri Bibiliya ibivuga ite, kugira ngo ahari kuko abantu iyo bavuze hari igihe bongeramo ibyabo ugasanga barimo barayobya, kandi mu by'ukuri ukuri ntikuvangirwa n'ikinyoma nubwo cyaba kimwe. Nyamara Satani we sitarateji imwe akoresha mu kugira ngo ayobye abantu benshi, kandi koko amaze kuyobya abantu benshi, ndetse na Yesu ubwo yarabihamije avuga ko abazarimbuka ari benshi. Niyo urebesheje amaso ubona ko abarimbuka ari benshi. Rero kimwe mu bintu bituma abarimbuka ari benshi ntabwo ari uko bashaka kurimbuka, ahubwo ni uburiganya bwa Satani bwo gufata ukuri akakugoreka, ku buryo udateye atansiyo cyangwa se utabyitondeye ushobora kwibeshya yuko uri mu nzira nyayo, nyamara waramaze kuyoba. Satani rero ni umuriganya, n'ubundi icyo akoresha ni ibinyoma, ni ukubeshya abantu, akabizeza ibitangaza, akababwira ibintu bikomeye, ndetse akavuga n'ibyabayeho, akavuga n'ibigaragara, ariko agamije kugira uburyo ki ashyiramo ikinyoma nubwo cyaba kimwe, akaba abizi neza yuko akurangije. Rero Imana ibiturinde, kuko ni Imana iba mu ruhande rwacu ikaturinda mu buryo bwose. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo avuga ku nzira. Hari inzira ijya mu ijuru n'inzira ijya mu irimbukiro cyangwa se ikuzimu. Imwe irazamuka bien sûr, indi ikamanuka. Nyamara kuzamuka si nk'uko twebwe tubitekereza, ndetse no kumanuka si nk'uko twebwe tubitekereza. Tubona yuko muri Yeremiya 21 umurongo wa 8, Uwiteka avuga ati, kandi ubu bwoko uzabubwira uti, uku niko Uwiteka avuga ngo, dore nshyize imbere yanyu inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu, ngo mwihitiremo. Izo nzira ziri imbere ya buri muntu wese. Umuntu wese wavutse, izo nzira ebyiri ziri imbere y'ubugingo bwe, ziri imbere ye. Niwe wo guhitamo yanyuramo. Nyamara mu Kinyarwanda bavuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Hari benshi bazi yuko bakora ibyaha, bahisemo inzira y'ibyaha, bahisemo inzira ya Satani, nyamara basenga cyane, bagerageza bagakora imirimo runaka, ngo bazi yuko ngo igihe runaka ngo Imana izabakiza. Nyamara banze kusanga Yesu Kristo ngo abakize, banze guca mu nzira ya Yesu. Ibyifuzo byose bafite bafite ibyifuzo byiza byo kujya mu ijuru, ndetse benshi hari uburyo ki bari batangiye urugendo, hari ibyo baretse, hari ibyo bagize gute, bitewe n'ibyo babwiwe, n'inyigisho bigishijwe zipfuye, zigamije n'ubundi kuyobya abantu, ariko bahora bifuza ibibonerwa mu nzira ya Kristo. Impamvu babyifuza rero ntibabibone ndetse bakabisengera cyane, ni uko bari mu nzira bitarimo. Bari mu nzira bitarimo, harimo amahoro mu mutima, harimo ubugingo buhoraho, ndetse harimo umwuka wera, kandi umwuka wera niwe utuyobora. Abatayoborwa n'umwuka wera baba mu mwijima w'icuraburindi, ndetse ngo ntabwo nubwo bamenya ikibayobya cyangwa se ikibagusha. Bibona hasi kuko mu mwijima nyine ntabwo habona,
buri gihe bahora bagwa babyuka kubera ko eh, iyo nzira ni inzira itari nyabagendwa. Tubona yuko inzira ijya ku bugingo yafunzwe cyangwa se yabaye ibuzanijwe kubera icyaha. Tubibona mu Itangiriro igice cya gatatu ko ariho inzira zabyaye amahari nyine. Ubundi mbere nta nzira zirenze imwe zabagaho, yari inzira imwe isobanutse, yari inzira y'ubugingo. Abantu bari bafite ubugingo bw'Imana, kuko Imana yari yarabaremye ku ishusho ryayo. Nyamara batandukanye n'ubugingo, batandukanye n'ubuntu bw'Imana, batandukanye n'ubwiza bw'Imana igihe bakoraga icyaha. Tubona mu Itangiriro nyine igice cya gatatu ku murongo guhera ku murongo 22 ngo Imana ikura Adamu muri Edeni, nta nubwo ari ukumwirukana, yamukuyemo imuhungishije ikintu gikomeye. Abantu bibaza yuko Imana hari yahemukiye Adamu na Eva kubakura mu murima wa Edeni, babyibeshyaho. Imana gukura Adamu na Eva mu murima wa Edeni ni nk'uko yakuye Loti n'umuryango we i Sodomu, ndetse ni nk'uko yarokoye Nowa n'umuryango we mu gihe cy'umwuzure. Ni ukuvuga ngo Satani buri gihe ahora agambiriye kurimbura, nyamara Imana yo ni umukiza nyine, ni umukiza, iduhoranira imbabazi, ishaka ko nta n'umwe urimbuka. Muri Timoteyo haravuga ngo itwihanganira idashaka ko hari n'umwe urimbuka. Ndetse Yesu ubwe yaravuze ngo kuko so wo mu ijuru adashaka ko hari n'umwe warimbuka. Ni ukuvuga rero abarimbuka barimbuka kubera ko banze kumva umuburo w'Imana, barimbuka kubera ko banze kumva, binangiye imitima ntibumve icyo Imana ivuga. Ariko nk'uko mbivuzeho hose, iyo baza kumva icyo Imana ivuga baba bararokotse. Ku gihe cya Loti nta wigeze ashaka kujyana na Loti ngo bamubuze. Urabizi ko na Loti n'umuryango we, umugore we n'abakobwa be babiri bagiye baseta ibirenge, abakwe we bari babyanze. Hari abana ba Loti basigaye hariya, ndetse n'umugore we kubera ko abamarayika babatwaye shisha itabona babahungisha uwo muriro, nawe umutima we wasigaye hariya muri uriya murwa bari batuyemo w'i Sodomu. Ni ukuvuga ngo hari n'abantu nyine Imana ikora uko ishoboye kose, ikora byose kugira ngo ibarokore, ariko bakavanayo imibiri. Abenshi buzuye amadini bakuyeyo imibiri, ariko imitima iracyabayo. Nabo bazarimbuka nk'uko Mukaroti yahindutse inkingi y'umuriro mu nzira. Ndetse abenshi baburiwe imyaka myinshi nk'iyo ku gihe cya Nowa, nyamara banze kumva ukuri, ntibashaka kumva ukuri. Hari ibihimbano by'abantu, hari ibihimbano bya Satani, hari inyigisho zibabwira yuko bazajya mu ijuru rwose nibaramuka bagize gutya. Nyine abenshi bagahimbarisha Imana iminwa, ariko imitima ikaba kure y'Imana. Abo ngabo nabo bazarimbuka. Ni ba bandi batagikora ibyaha mu buryo bugaragara, nyamara imitima yabo yibereye mu byaha. Ni ba bandi batagikora ibyaha mu buryo bugaragara, nyamara barakijijwe n'inyigisho zipfuye, batarigeze bakizwa na Kristo, kuko Kristo wakijije amuha amahoro. Ni ba bandi bahora bakora amasengesho ngo yo kugira ngo Imana izabaho ubugingo. Ni ba bandi bahora basaba Imana ngo kubaha iherezo ryiza. Ni ba bandi bahora babwira Imana ngo ibahe amahoro, kandi Kristo iyo agukijije aguhindukira amahoro. Kristo niwe mahoro yacu, Kristo niwe gukiranuka kwacu, Kristo ni byose ku bamwizera. Ni ukuvuga ngo n'ijuru uryinjiramo iyo wakiriye Yesu Kristo, uba winjiye mu ijuru, ntabwo utegereje kuzinjira mu ijuru. Ntabwo Kristo agukiza ngo nangiza kurekere mu isi ukomeze urwane na Satani, urwane n'ibyaha. Oya,
Kristo iyo akuneshereje, Kristo iyo wakiriye imbabazi z'Imana muri Kristo Yesu, ni ukuvuga ngo ubutandukanye n'ubwami bwa Satani. Ariko abenshi bashaka kujya mu ijuru ariko bagikunze n'inyungu cyangwa se n'ibyo babonera mu isi, ndavuga kwa Satani. Aha ngaha rero mu itangiriro tubona yuko Imana nyine yakuye Adamu na Eva mu murima wa Edeni, atari uko ari igikorwa cy'ubugome cyangwa ari igikorwa cy'uburakari. Oya, Imana yabikoze ku bw'imbabazi n'ubundi yagiriye Adamu na Eva kugira ngo badasoroma ku giti cy'ubugingo bakaramira mu byaha. Burya abantu bashaka kubona agakiza nyamara bagakomeza bagikora ibyaha, baba bashaka kuramira mu byaha. Ni nk'uko Adamu na Eva bari kwifuza kwigumira muri Edeni, ndetse bakemererwa kurya ku giti cy'ubugingo bakaramira mu byaha. Ntabwo Imana rero ariko yabishatse, kuko Imana icyatumye irema umuntu, yavuze ngo tureme umuntu agire ishusho yacu asa natwe. Imana yaremye umuntu ufite ishusho y'Imana. Satani araza arayihindanya. Amaze kuyihindanya rero, ntabwo uwo muntu yari akiri ishusho y'Imana, ahubwo yari ahindutse ishusho ya shitani. Ni ukuvuga ngo yiyambuye ishusho y'Imana yiyambika ishusho ya shitani, ariyo shusho y'ibyaha. Ni ukuvuga rero Imana nta nyungu yaba ibifitemo ko umuntu aba mu isi ari umunyabyaha akabaho by'iteka ryose. Ariko byaba ari n'ubugome, kuko Imana hari ubundi buryo yatekereje kandi yakoze na mbere y'uko ureba umuntu, kuko Imana imenya byose. Imana na mbere y'uko ureba umuntu yari ibizi neza ko Satani azakora ibyo yakoze. Imana rero itanga igisubizo kirambye, itanga umuti w'ikibazo ku buryo burambye, itanga yo ubwayo iritanga kugira ngo tubone ubugingo binyuze muri Kristo Yesu. Abemeye ariko noneho guhera aho ngaho, abemeye kwizera Kristo bakaba aribo bongera bagahinduka ishusho y'Imana. Abatabyemeye nyine ubwo ngubwo Satani bagakomeza bakaba abacakara, bagakomeza bakaba iminyago ya Satani iteka ryose, ndetse bakaba barimbutse. Reka hari n'igihe kurimbuka bajya batubwira bitazabaho, kuko n'ubundi uri kwa Satani, uri mu biganza bya Satani, uri mu maboko ya Satani, nta kurimbuka kurenza uko nguko. Kurimbuka ni ukubaho, ni ukuba utagira ubugingo. Gupfa ni ukutagira ubugingo. Ni ukuvuga rero uri kwa Satani n'ubundi aba apfuye. Ku bwami bw'Imana, mu bwami bw'Imana babara abariho abizera Yesu Kristo. Abatizera Yesu Kristo ntabwo babarwa mu ijuru rwose. Byandi birwa bababwira ngo Imana ibabazwa ngo nibyo mukora kwa Satani. Ntabwo Imana yitaye ku bikorwa kwa Satani, ntabwo ibyitayeho rwose. Ni ubwami bubiri buturanye, twarabibonye. Ni ubwami bubiri buturanye, nyamara umuntu afite uburenganzira bwo kuba mu bwo ashaka, bwo kuba mu butware bw'uwo ashaka. Rero niba wahisemo kuba kwa Satani, kuba wakwirwa wifuza ibyiza byo mu bwami bw'ijuru, ntabwo wabibona, kuko ntabwo bishobora kukusanga kwa Satani. Biragusaba wowe kwizera umwami w'ubwami bw'Imana, ariwe Yesu Kristo, kugira ngo ubone ibyiza byose bitangwa n'Imana. Rero hano Uwiteka Imana iravuga iti, dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi. Noneho atarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose. Ku bijyanye no gukora icyiza cyangwa ikibi, rwose ibyo ngibyo umuntu, icyaha cyatumye umuntu abisobanukirwa, arabizi neza. Udakora neza ntabwo ari uko atazi ko ari byo byiza, ahubwo ahitamo gukora ibibi kubera inyungu abifitemo. Ntazagire ukubwira ngo buriya bijya bintangaza. Ni nayo nyigisho Satani nyine yashyize mu kanwa k'abantu benshi. Ni inyigisho yigisha abantu kudakora ibibi ngo ugakora ibyiza. Ibyo bintu ni uguta umwanya, kubera yuko
abantu bose aho bava bakagera bazi icyiza icyo ari cyo. Abantu bose aho bava bakagera bazi ikibi icyo ari cyo. Ibyo bintu turabizi, ntabwo tugomba kujya kubyiga, ntabwo tugomba kujya kubyigira. Abakora ibibi nta universite yigisha gukora ibibi, abakora ibyiza nta universite yigisha gukora ibyiza. Ntabwo abakora ibibi ari uko bananirwa gukora ibyiza, ntabwo abakora ibyiza ari uko bananirwa gukora ibibi. Ni amahitamo ya buri muntu. Twebwe rero Imana ihamagarira abantu bose gukizwa, ntabwo ari izo nyigisho zindi. Ihamagarira abantu kwihana, kuko ari abakora ibibi ari abakora ibyiza bose bazarimbuka. Nibaramuka batihannye bose bazarimbuka. Iyo batakiriye Yesu Kristo n'ubundi baba bari mu biganza bya Satani, kuko n'ubundi icyo Satani yabazaniye ni umutima urimo intambara yo guhitamo hagati y'icyiza n'ikibi. Ntabwo ari umutima uturuka ku Mana. Iyo uhisemo ibyiza ntabwo bivuze ko ugiye mu ruhande rw'Imana rwose, ububeshye. Wakwibeshya, waba ubeshye kandi ubeshyeye na Bibiliya, kuko Bibiliya ivuga ko igiti cy'ubwenge mumenyekanisha icyiza n'ikibi Imana yakibujije abantu. Rero iyo uvuze ko abakora ibyiza ari abantu b'Imana bari munsi y'ukuboko kw'Imana, bayobowe n'Imana, uba ushatse kuvuga ko Imana nayo yageze aho ngaho hari kwivuguruza igatanga uburenganzira bwo kurya kuri icyo giti. Icyo giti ntabwo kiribwaho. Abo mu bwami bw'Imana ntabwo babarizwa mu bibi cyangwa ibyiza. Abo mu bwami bw'Imana babarizwa muri Kristo Yesu. Ngo nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi ya Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Ni ukuvuga ngo ubwiza bw'Imana bumuvuyeho, ya shusho y'Imana imuvuyeho kubera icyaha, ni ukuvuga ngo hasigaye cya kindi nyine kibumbye mu gitaka. Iyi hawuzingi, iki ngiki tubona inyuma, uyu muntu nyine ukomoka kwa Adamu, utari umuntu w'umwuka, umuntu wa kamere, wa wundi uzi ubwenge nyine, uzi gutandukanya ibyiza n'ibibi. Ndakubwiza ukuri ko uyu muntu ni umukungugu, ni igitaka, ndetse hari aho bamwita ivu. Ni ukuvuga ngo azasubira mu mukungugu aho yaturutse, azasubira mu mukungugu aho yaturutse, kandi ntabwo azazuka. Abirirwa bavuga umuzuko w'abantu, ngo tuzabona abantu bacu, ngo tuzahura nabo twabuze, biriya bintu ni ikinyoma gikomeye. Ni ukugira ngo abantu bakomeze bibere mu byaha, bakomeze bibere kwa Satani, bazi yuko ngo hari ibyiringiro. Nta byiringiro bihari. Umuntu w'umubiri nta byiringiro bihari, kuko Kristo yazanywe no kuzura, no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Uwazimiye rero ni umuntu w'umwuka, niwe wari wagiye, niwe watandukanye nyine n'umuntu w'umubiri ku bw'icyaha, kuko we ntabwo yaba mu muntu w'icyaha. Ishusho y'Imana niyo yatakaye mu muntu. Kristo rero yagarutse kugira ngo tugarurire iyo shusho. None abantu bakomeje kwibera mu migani, muri za filime, mu bitekerezo by'abantu, mu nyigisho z'abantu, ngo bategereje umuzuko, ngo bategereje imperuka. Okay, rero Imana yamwirukanye mu murima wa Edeni, ngo nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose, ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Inzira ijya ku giti cy'ubugingo, umuntu amaze gukora icyaha, Imana uretse no kumwirukana yayigotesheje inkota, yayigotesheje abamarayika. Irarinzwe kugira ngo umuntu atava aho ngaho agerageza uburyo bwose yakongera gusubira ku giti cy'ubugingo, akagenda akakiryaho, akaramira mu byaha. Ntabwo Imana ishaka ko turamira mu byaha. Nyamara amasengesho menshi y'abanyedini yerekeza kuri iki ngiki.
ashaka ko abantu baramira mu byaha. Bibiliya iravuga ngo nta mahoro umunyabyaha, niko Uwiteka avuga, kandi niko bimeze. Nyamara uzasanga abanyabyaha bakora amateraniro yo gusaba Imana ngo amahoro. Uzasanga abanyabyaha basaba Imana ubugingo. Icyo kintu ni ukutumva uburemere bwacyo, ariko ubundi abantu bagikora ibyaha ntabwo wakagombye ndetse n'amasengesho ubwayo biravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Inzira rero wenda ntabwo turi mu masengesho cyangwa n'ibindi, turimo kureba ku inzira igana ku bugingo, igana ku giti cy'ubugingo. Ni ukuvuga ngo icyaha cyatumye Imana iyishyiraho uburinzi. Ntaho waca kugira ngo ugere ku bugingo ukiri umunyabyaha. Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Wabirota kuko ntabwo wabuza umuntu kurota, ariko wabyifuza, nta wabuza umuntu kwifuza, ariko ntabwo wabigeraho igihe cyose ucyambaye kamere, ugifite kamere y'ibyaha, ugifite kamere y'icyaha muri wowe. Mu gihe cyose ukiri wa wundi ukomoka kwa Adamu, ukiri wa wundi ukirirwa urwana n'ibyiza n'ibibi. Inzira irafunze. Kandi tubona yuko nyine muri Ezekiyeli, muri Yeremiya 21:8 Imana ivuga iti hari inzira ebyiri, inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo, mwihitiremo. Sinzi iyo wahisemo, sinzi iyo wahisemo, nta nubwo nkeneye kuyimenya, kuko ni wowe wenyine ukwiriye kumenya ngo nahisemo iki. Ni wowe wenyine ukwiriye kumenya ngo nahisemo iyihe nzira. Nyamara tubona yuko Bibiliya igenda igaragaza inzira mu buryo butandukanye. Bibiliya igaragaza yuko inzira ijya ku bugingo cyangwa inzira y'ubugingo ari Kristo. Ni we ubwo wabyivugiye, yavuze ko ari we nzira y'ubugingo. Ndetse mu isomo twasomye ejo yabwiye Marita ko ari we kuzuka. Ni ukuvuga ngo bari mu nzira y'urupfu n'ubundi ni abapfu, barapfuye, kandi iyo nzira bayigiyemo cya gihe umunsi dukora icyaha turi muri Adamu. Tuvuka mu buryo bw'umubiri, ariko mu buryo bw'Imana ntabwo tuba tuvutse. Tuvuka mu buryo bw'umubiri, ariko twese abavuka tuvuka dutandukanijwe n'Imana. Mu yandi magambo, tuvukira mu nzira y'ibyaha, tuvukira mu nzira y'urupfu, tuvuka dupfuye mu maso y'Imana. Twongera kubaho ari uko twizeye Yesu Kristo. Iyo twizeye Yesu Kristo aratuzura. Ejo twarabibonye iby'umuzuko. Nyamara abadashaka kwizera ndetse abamaze gufata ku burozi bw'imyuka iyobya, uzasanga bigisha yuko abantu bazazuka ku munsi w'umuzuko rusange. Umuntu akaba mu isi afite ibyo byiringiro. Umuntu akaba mu isi adakora ngo ibibi, akigishwa kudakora ibibi, ngo ajye akora ibyiza, ngo azajya mu ijuru. Never. Umuntu utarazutse, umuntu utarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we, ngo yemererwe kuyoborwa n'umwuka w'Imana, abe mu isi atagikora ibyaha, uwo muntu ntabwo ashobora kujya mu ijuru. Nubwo yaba yari afite ingeso nziza, kuko mu ijuru ntabwo hajya abantu bafite ingeso nziza. Oya. Nubwo yaba atarakoraga ibyaha, bya bindi nyine bitwigishwa mu idini, bya bindi twigishwa n'amategeko, biriya byose ntacyo bimaze. Umuntu yemererwa, ahabwa tike yo kujya mu ijuru nuko yizeye Yesu Kristo. Iyo wizeye Yesu Kristo ukamwakira, akakubera, ukamukingurira, nk'uko mu Byahishuwe 3:20 babivuga, ni ukuvuga ngo Yesu Kristo yinjiye, araza akakwandika mu gitabo cy'umwana w'intama watangwa uhereye ku kuremwa kw'isi. Nyamara kuva kera, kuva n'ubundi isi yaremwa, guhera ku bantu ba mbere
guhera kuri Kayini na Abeli, umwe yaciye mu nzira y'urupfu undi aca mu nzira y'ubugingo. Kayini yaciye mu nzira y'urupfu kandi akiriho, yanarambye imyaka myinshi cyane. Nyamara Abeli yahisemo inzira y'ubugingo, nta nubwo yarambye, yahise agenda mu mubiri, yahise avamo rwose. N'abandi n'abandi n'abandi, buri gihe ni inzira ebyiri ziri paralele, ni inzira ebyiri zegeranye, ziri paralele, buri muntu wese nahe guhitamo iyo acamo. Nyamara mu Kinyarwanda baravuga ngo nta wihuta nk'uwayobye. Abenshi Pawulo yaravuze ngo arabahamya yuko bafite ishyaka, ariko ari ishyaka ritava mu bwenge. Abenshi barihuta cyane, ndetse barimo baragenda baririmba, bahimbye indirimbo, bahimbye iki, ni abanyamasengesho cyane n'iki, ni ab'inginzi, ni abahanuzi n'iki, ngo barimo barajya mu ijuru. Nyamara ushatse wafata akanya ugatekereza neza, ukibaza niba iyo nzira urimo kujya koko urimo koko ijya mu ijuru, ukurikije icyo Bibiliya ivuga. Ukurikije icyo Bibiliya ivuga, ukwiriye kwibaza niba iyo nzira urimo kujyamo cyangwa se iyo nzira urimo ijya mu ijuru. Kuko Yesu muri Matayo 24 yabwiye abigishwa arababwira ngo mwirinde hatagira ubayobya, kuko abiyitirira izina ryanjye bazaduka kandi ari benshi. Ndetse mu rwa mbere rwa Yohana tubona ko bavuga ibya Antikristo, bakavuga ko Antikristo yamaze kuza ndetse ari benshi. Abiyitirira izina rya Kristo nyamara batarigeze banamumenya ni benshi. Abahanuzi b'ibinyoma ni benshi, kandi bose bahanura mu izina rya Yesu. Ndetse tubona ko ku munsi w'imperuka bazaba barahunga barimo gukomanga babwira Yesu ngo nabakingurire. Yesu akababwira ati nimuve aho ndi sinigeze kubamenya. Nyamara ni bantu ki? Ntabwo ari abasambanyi, ntabwo ari abicanyi, ntabwo ari abasinzi, ntabwo ari abantu b'ingeso mbi tuzi twigishwa, ahubwo ngo ni ba bandi bahanuraga mu izina rya Yesu, ni ba bandi bariraga imbere ya Yesu, ni ba bandi batarya batanywa twabonye iby'inzoga, ni ba bandi ba ngeso nziza, ni ba bandi bafasha abantu, ni ba bandi bakora imirimo y'idini nubwo babyita ngo ni imirimo y'itorero. Ariko ku munsi w'imperuka ntaho tubona Yesu abwira abanyabyaha babandi abakoresha b'ikoro. Mu gihe cya Yesu ntabwo yigeze agirana ikibazo na kimwe n'abakoresha b'ikoro. Yesu yasangiraga n'abanyabyaha, Yesu yigeneraga, yari inshuti y'abanyabyaha, ariko abanyedini icyo ngicyo bakakizira. Abanyedini abagambaniye Yesu ntabwo ari abanyabyaha mu buryo bugaragara. Abagambaniye Yesu ndetse n'intumwa ze ni abanyedini bavuga yuko bajya mu ijuru ndetse bazi Imana ndetse bayigisha abandi. Mu magambo make, ubundi umuntu wayobye, ntukayoboze inzira umuntu wayobye, akuyobya kurushaho. Umuntu wayobye, umuntu wayobejwe, iyo agiye kuyobya noneho ayobya ku inshuro ebyiri. Wibuke Yesu abwira abanyedini, yagize kubabwira nyine aravuga ngo muzererezwa mu misozi no mu nyanja nahe hose gushaka umuntu umwe uhinduka umuyoboke w'idini ryanyu. Ngo iyo aje ahinduka inkubwe ebyiri, umwana w'igihenomu. Uyu munsi none abayobejwe na Satani bakomeje kuyobya abandi kandi bakayobya benshi kurushaho, ndetse bakabagira babi kubarusha. Uyu munsi none igihe tugezemo ni cya gihe tugeze, ni ukuvuga ngo abantu babi batigeze babaho mu bihe byashize, uyu munsi none aribo bafite ijambo, aribo barimo kubwira abantu, bahagaze imbere y'abavuga ko barimo kujya mu ijuru. Abariganya, abasambanyi, babyiyemerera, ndetse abatinganyi. Mu minsi ishize nigeze kugira agahinda gakomeye, numvise umuntu w'umutinganyi mu Rwanda ngo uririmba indirimbo za gospel. Urabyibaza, agahabwa mikoro akanabitangamo ubuhamya. Abandi murabumva nyine birirwa batanga ubuhamya bw'ukuntu
basambana, bica, bajya ikuzimu, bakora. Ni ukuvuga ngo iriya myuka iyobya bariya abantu bahagaze imbere y'abantu barimo kubabwira ko babajyana mu ijuru, kandi babanza bakivuga imyato bakagaragaza ukuntu ari babi. Reka nkubwire, nta kindi kintu bafite, experience bafite niyo barimo kubasharinga, barimo barabigisha gukora ibyaha, kandi niho bigeze kugeza hahandi uyu munsi wa none abantu bavuga ko bazi Yesu badatinya gushyingiranya abahuje ibitsina. Niho amadini ageze. Amadini ageze hahandi akora ibintu atashoboraga gukora, akora ibintu ku mugaragaro tutigeze twibaza yuko byakorwa mu myaka nka 20 cyangwa 30 ishize. Uyu munsi wa none bikaba birimo gukorwa ku mugaragaro. Umubyeyi wiyubashye aho kugira ngo yigishe indangagaciro z'ababyeyi, agahagarara hariya agatangira akigisha ibintu bijyanye na sex, akaba ariyo magambo aba mu kanwa ke. Ubuhamya bwe bukaba abagabo baryamanye, ubuhamya bwe bukaba abana b'impinja yishe afatanyije na Satani. Umwanya w'umuntu wakijwe na Kristo ntabwo wakabaye utakara kuri buriya buhamya busigaye bubwirwa butangwa hirya no hino, n'abiyita abakozi b'Imana cyangwa abiyita abahanuzi n'iki, cyangwa se nta nubwo umwanya w'umuntu wamenye Kristo wakagombye gutakara ku buhanuzi bubwira abantu ko Imana ije gukubura, Imana ije kugira gute. Bwakagombye kuba buburira abantu bubabwira ko Kristo ari ku rugi komanga. Bakagombye kuba bavuga Kristo, kandi Kristo wenyine, Kristo ukiza ibyaha. Buriya buhamya butera ubwoba, biriya bintu biteye ubwoba abantu bavuga nyine abantu bagahinda umushyitsi, ntabwo ari byo bishobora gutuma abantu bakizwa. Abantu bakizwa n'ubuntu bwa Kristo, abantu bakizwa n'ubuntu bw'Imana, kandi bakururwa n'akaboko k'ineza, ntabwo ari uguterwa ubwoba. Biriya bindi nyine ni uguhabura abantu, cyangwa ni ukumara abantu ubwoba, kwikorera ibyaha bakumva ko ntacyo bitwaye. Buhoro buhoro umuntu agatangira ibyo yatinyaga agenda abikora buhoro buhoro. Okay, rero Yesu Kristo nyine waravuga ati inzira ni ngari kandi ijyana abantu ku kurimbuka, ijyana abantu ku kurimbuka, kandi abacamo ni benshi. Ariko Yesu akabwira abantu ati mugire umwete wo guca mu nzira, mu irembo rifunganye, ko inzira ni ntoya, abayicamo ni bakeya, ariko niyo ijyana abantu ku kurimbuka, ku bugingo buhoraho. Kandi iyo nzira ni Kristo. Ni Kristo we. Abashaka ubugingo nta handi hantu bubonerwa uretse muri Kristo Yesu. Ziriya nyigisho zindi zose zirapfuye. Ni inzira zijyana abantu ku kurimbuka. Muri Yohana 9:31 aravuga ngo tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha, ariko uyubaha agakora ibyo Imana ishaka, uwo ni we yumvira. Imana ntabwo yumva abanyabyaha, ndetse biravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Ariko kwitiranya amagambo, Imana ntabwo yanga umunyabyaha. Nibyo, ntabwo Imana yanga umunyabyaha, ariko ntabwo Imana yumva umunyabyaha. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Ntabwo imwanga, ariko ntabwo imwumva. Rero barifata bakabivangavanga, ugasanga umuntu nyine abantu barahora bivuruguta mu byaha, ndetse bigishijwe strategy ngo zo kurwana n'ibyaha na Satani. Umva, bakisigana. Ndavuga kwisigana na Satani n'ibyaha. Umuntu akagundagurana n'ibyaha ubuzima bwe bwose, yangiza akavuga ngo azabona ubugingo. Nta bugingo wabona, kuko mu nzira ya Kristo
mu nzira ya Kristo nta byaha bibamo. Iyo abantu bavuze ko barimo kurwana n'ibyaha ndetse bagashyiraho strategy zo kurwana nabyo, bivuze yuko batari muri iyo nzira ya Kristo. Inzira ya Kristo ni inzira y'amahoro, ni inzira y'ubugingo. Ni ukuvuga ngo muri Kristo Yesu nta byaha bibamo. Iyo umuntu avuze ko yakijijwe nyamara akagaragaza yuko ngo ari mu ntambara, ahora mu ntambara, ni ibintu biri contraire, ni ibintu bihita bikwereka yuko n'ibyo arimo atabizi kandi nta mugayo. Umuntu akubwira ko nyine yakijijwe, wajya kureba icyo yakijijwe ugasanga yakijijwe ibyo kurya n'ibyo kwambara n'imibereho ya buri munsi hano ku isi, ugasanga yaretse guhinga, Imana yamukijije isuka, ugasanga yaretse kubaho ubuzima busanzwe ngo asigaye ari mu buzima asigaye aryama ku gitanda cyiza, asigaye arya ameza asigaye yuzura amasahane n'iki. Nibwo buhamya bubaho. Ariko ikijyanye n'icyaha nyine ugasanga dufashe igihe mu ntambara, ntabwo turageraho Satani atabasha kurasa. Muri Kristo Yesu ntabwo Satani yarasayo. Muri Kristo Yesu nta byaha byo kugundagurana nabyo biba bigihari, ko Kristo Yesu yerekaniwe, icyo yerekaniwe ni ukumaraho imirimo yose ya Satani. Uwabyawe n'Imana ntabwo agikora icyaha. Uwatangiye urugendo rwa Kristo, watangiye urugendo rw'agakiza, uri mu nzira y'ubugingo, uwo nguwo, iyo nzira umuhanuzi umwe yaranditse avuga ngo izitwa iyo kwera, abanduye imitima ntabwo bazayikandagiramo. Nyamara uzasanga nyine hari inyigisho zirimo kuvuga yuko uzasanga hari inyigisho zirimo kuvuga yuko inzira y'agakiza ari inzira igoye, ari inzira ibamo intambara, ari inzira ibamo ibibazo, ari inzira ibamo, ntabwo ari byo. Ntabwo ari inzira y'agakiza. Ntabwo iyo nzira irimo ibibazo ari inzira y'agakiza. Ntabwo iyo ngiyo ari inzira y'agakiza, ni inzira nyine mpimbano, ni inzira abantu bahimbye, ni inzira irimo ibyaha, inzira irimo ibibazo, intambara, inzira irimo intambara, ihoramo intambara, ni inzira y'abatararuhuka. Kandi mu nzira ya Kristo ukinjirayo arakuruhura. Abasomye agatabo k'umugenzi ubona yuko intambara zose n'ibyago n'ingorane n'iki byose byageze kuri mu Kristo igihe yari ataragera ku musaraba. Igihe yari ataragera ku musaraba, byo uko yagendaga yegera umusaraba niko intambara zarushagaho gukomera. Ariko maze kugera ku musaraba yararuhutse, agenda mu nzira ahimbaza Imana. Yararuhutse agenda mu nzira ahimbaza Imana. Nyamara hari ahantu yageze ahura n'umusaza ukuze cyane, amugira inama yo kujya kwa mwicisha amategeko. Ati mwicisha amategeko yagukuraho umutwaro. Mu magambo makeya, uwo mwicisha ni amategeko nyine, ni ya mirimo myiza, ya mirimo itegetswe n'amategeko. Abantu bakubwira ngo nureka gusambana uzabona ubugingo, nureka kwiba uzabona ubugingo, nureka kwica uzabona ubugingo. Hoye, ndetse ngo aho hafi hari imidugudu yitwa ingeso nziza, mvugo nziza. Ibyo ngibyo ntacyo bimaze. Kugira ingeso nziza utaragera ku musaraba ntacyo byakumarira. Kubaho udakora ibyaha nyamara utarigeze uruhurwa na Yesu ntacyo byakumarira. Cyane cyane benshi nyine ni ubwoba baterwa n'amategeko, kuko ni kukamaro k'amategeko. Amategeko ni umushinja, ahora kwereka ko uri mubi. Ariko hari Kristo mwiza, hari Kristo ukiza ibyaha, hari Kristo ukweza. Imana yakurebera muri Kristo Yesu ikabona nyine ikabona ishusho yayo. Muri Kristo Yesu duhinduka ishusho y'Imana, nk'uko ari umugambi wayo kubera mu irema. Rero abari mu nzira ya Kristo
rwose ziriya ntambara abantu birirwa bavuga ngo ziri mu rugendo ngo rujya mu ijuru, oya. Ikindi icyo bavuga ngo ngo urugendo rusozwa n'urupfu, nuko umuntu agapfa nyine bakavuga bati ashoje urugendo. Ntabwo ari byo. Ntabwo urugendo turimo ari urujya ikuzimu, ntabwo ari urujya mu mva. Abizera Yesu Kristo ntabwo bapfa, babaho iteka ryose. Ejo twarabibonye iryo somo, babaho iteka ryose. Abari muri Kristo Yesu nta teka bacirwaho. Abari muri Kristo Yesu urugendo rwabo ntabwo rurangizwa, ntabwo rurangira cya gihe tugiye gushyingura umuntu, oya. Ntabwo inzira ijya mu ijuru ica mu rupfu. Icyo kintu dukwiriye kukimenya tukacyumva neza. Ntabwo inzira ijya mu ijuru, ntabwo inzira yerekeza ku giti cy'ubugingo iri mu rupfu. Urupfu ubwayo rwo ni inzira, ariko ijyana ku kurimbuka. Ni ukuvuga ngo umuntu acyanga inzira ya Kristo aba ashinze ikirenge mu nzira y'urupfu. Ukizera Yesu Kristo aba agukuye mu rupfu agushyize mu bugingo. Nta kintu rero kijyanye n'urupfu uba ugihura nacyo. Izo ntambara zo kwa Satani nyine ziba zisigaye inyuma, ziribagirana kuri wowe. Uba uziteye umugongo, uba utumbiriye Kristo, kuko aba ari we ukuyobora nyine muri urwo rugendo. Mu rwanda rwa Yohana igice cya 2 umurongo wa 17 bavuga ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo. Abafite kwifuza, abuzuye kwifuza, nubwo ko ari ukwifuza kwiza. Ngo tubona mu itangiro bavuga ngo iva ngo bona icyo giti ngo ko ari cyo kwifuriza, sibyo? Ni ukuvuga ngo abantu bafite ibyifuzo byo kujya mu ijuru ni ibyifuzo byiza, ariko mwarayobye. Abantu bafite ibyifuzo ndetse bashyizeho gahunda yo gusengera ibyifuzo, bagora basengera ibyifuzo ku buryo umuntu bamushyira muri situation cyangwa se bamushyira muri mood ihorana ibyifuzo. Bizaba realite ryari? Iyo wakiriye Yesu Kristo bya bindi byose wajyaga wifuza ukiri kwa Satani, Kristo abiguhera ubuntu, ntabwo ukibyifuza. Usigara ubayeho wishimiye bya bindi abandi bakifuza abatarabibona. Usigara ubayeho wishimiye impano y'Imana, Imana yaduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Avuga rero ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko isi hano ubundi ni umuntu. Ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Ntabwo icyo Imana igushakaho ari ukureka inzoga. Kureka inzoga nabyo ni byiza, kuko inzoga zifite ingaruka mbi ku buzima bwawe. Kureka gusambana, kureka ibyaha ni umwanzuro mwiza. Ukiri mu isi uzabaho neza, uzabaho unezerewe, uzabaho uguwe neza mu isi. Ariko si Imana igushakaho. Imana irashaka yuko wizera ukakira ubugingo yaguhaye muri Kristo Yesu. Ubugingo yaduhaye twese hatavuyemo n'umwe. Yego. Abaheburayo 12:28 bavuga ngo nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko gukomeza ubuntu bw'Imana. Ntabwo gufata urekura. Bandi naguye nabyutse kandi bakagira excuse ngo tubeho, ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha, tuyitinya. Yesu rero nyine muri Matayo 7:14
niho yavuze ati ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bakeya. Ntabwo iruhanije ku kindi kubera indi mpamvu, iruhanije ku batizera rwose. Ibyo ngibyo byo utarafata uyu mwanzuro iraruhanije, utarafata uyu mwanzuro, utaremera ko guhitamo Yesu, inzira ya Yesu iraruhanije kuri we. Yumva bidashoboka kubaho adafite bya bindi byose afite kwa Satani, bya bindi byose abona kwa Satani. Ariko isi nyine irashira no kwifuza kwayo. Matayo 7:14 ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kukurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Na Luka 13:24 Yesu yarongera avuga ati mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, hahandi ngo amategeko n'abahanuzi byarangiranye na Yohana Umubatiza. Yesu wabivuze nabwo. Guhera icyo gihe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana butangira kuvugwa, kwigishwa, kandi abantu babugishamo imbaraga. Ubwami bw'Imana ni iki cyo Yesu arimo kuvuga ngo nimugire umwete. Uyu mwete bingana no gutwarana kuvugwa muri rya somo rindi nyine. Ngo ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Kuryinjiramo ni uyu munsi, ntabwo kuryinjiramo ari mu gihe runaka. Hoya, inzira ijyana abantu ku Mana ni uyu munsi, ugatandukana na Satani n'ibyo byose, ukamusigira ibyo byose, ugakora remisi ukamusigira ibyo byose. Mu kuva igice cya 21 tubona yuko umuntu ku mwaka wa 7 agomba kuba uw'umudendezo, ntacyo yicunguje, ariko akagenda wenyine. Niba shebuja yaramushyingiye n'umugore bakabyarana n'abana, ibyo byose bigasigara kwa shebuja uwo nguwo. Rero inyungu abantu bafite mu isi, inyungu abantu imibereho bafite mu isi y'umwijima, niba ituma badashaka kwinjira kwa Yesu, ugasanga ibya Yesu barahora babitera ipine, bakabishyira ku munsi w'imperuka, bakabishyira ahazaza. Ariko ni uyu munsi ubundi. Ukizwa arakizwa uyu munsi, nta gutegereza. Imana rero iturinde kandi iduhe ubwenge, tunyure mu nzira yaduteguriye, inzira y'ubugingo, tuve mu nzira y'urupfu, tuve mu nzira y'urupfu. Kuko mu Migani 4:19 bavuga ngo inzira y'abanyabyaha ni nk'umwijima, ntihandi babyuka nyine, ntibazi ikibasitaza. Imana ikomeze ibe mu ruhande rwacu, kandi na bene data batarasobanukirwa n'iby'iyi nzira ya Kristo, bakiri mu nzira zitandukanye, inzira z'amadini. Buri dini ryose ni inzira. Idini, burya ngo idini rivuga inzira. Abakiri muri izo nzira zitandukanye rero zitari Kristo, nabo icyampa bakumva uyu muburo. Imana ikomeze ihire ijambo ryayo mu izina rya Yesu, amen.